Reka tubaye ikaze kuri Rwanda Nordic TV nge muri kumwe nitwa Gatete Olivier aha rero turi muri commune ya Grasaxe aha ni muri Denmark ahagiye kubera kwibuka ku nshuro ya 30 genocide yakorewe abatutsi uyu munsi abanyarwanda ndetse n'inshuti z'abanyarwanda baba hano muri Denmark yaba baturutse mu bice byitwa Yurande hari n'abaturutse muri Suède harimo n'umuyobozi w'abanyarwanda ambassadeur Dr. Diane Gashumba n'abandi bakorana batandukanye baje kwifatanya rero n'abanyarwanda mu rugendo ibyo twita ngo ni work to remember mu rugendo rwo kwibuka n'urugendo rwakozwe ruza gufata nk'iminota nka 30 cyangwa isaha kuko ni turakoresha iminota 30 kugenda n'indi minota 30 mu kugaruka ubwo urumva ni isaha ari nako abantu bagenda bahagarara harabaha urubyiruko ruraba ruhari rugenda rutwaye pancarte rwerekana kwibuka ku nshuro ya 30 Rwanda Nordic TV natwe turaba tuhababereye tugenda tubereka uko bimeze nyuma rero y'urwo rugendo baraza kujya muri sale ariho haza gukorerwa ibikurikira umuhango ukurikira wo ku abatangwa buhamya abavuga ibijyanye ni nuko byagenze mu gihe cya genocide ibyo bibuka hari abasobanura ibijyanye ni pfobya ni hakana rya genocide uko byatangiye uko bikorwa ababikora baribo haraba hari abantu batandukanye haraza kuba kandi nibyo nakita ngo ni ibiganiro mpaka muri byo biganiro mpaka nange ndaza kuba ndimo tuganire ku bintu bitandukanye turakomeza tugenda tubibereka kandi tubibutsa ko ejo ku wa mbere kwibuka ku nshuro ya 30 muri Denmark bizabera mu kicicaro cya ONI hano muri Denmark Copenhagen ni hazaba hari abashyitsi benshi cyane hazaba hari abashyitsi Rwanda Nordic TV zanabibereka byose hazaba hari abadiplomate hazaba hari abanyarwanda n'inshuti zabo ariko mu badiplomate abahagarariye ibihugu byabo bazaba bagera ku bihugu 26 bihagarariwe ni ukuvuga ko rero ni gahunda zitabirwa n'abantu benshi cyane hano rero kuri Grasaxe aho hateraniye abanyarwanda n'inshuti zabo mu gihe cyo kwibuka ku nshuro ya 30 genocide yakorewe abatutsi aha rero turi kumwe na Egide Semukanya akaba ari we ukuriye ibuka hano muri Denmark nagira ngo rero Egide Semukanya ntangire kandi ngukomeza mu gihe nk'iki ngiki kitari cyoroshye mu bihe waciyemo bikomeye hare bamwe ari ikiganiro twigeze kugirana bamwe wenda batabizi bashobora kujya kuri Rwanda Nordic TV bakaba bakibona wanyuze mu mateka toroshye akomeye mbanje kukwihanganisha nanagukomeza Egide rero iyi gahunda mwayiteguye gute murateganya ko haza gukorwa iki urumva hari hateganyijwe urugendo rwakozwe hateganyijwe nejo kazakomeza muri ONI ariko ubu ngubu hano kuri Grasaxe twateraniye kwibuka wabibonye gute we nk'umuyobozi nagira ngo ntangire nshima kuba mumpaye umwanya wo kugira icyo mvuga urambaje uti byagenze bite twari dufite gahunda ebyiri hari work to remember urugendo rwo kwibuka twakoze twitabiriwe n'abantu batari bake kandi turashima kubera ko rwagenze neza cyane ndetse kuko aho twanyuze hose twagiye duhura n'abantu batazi ibyo twanyuzemo batazi ibyagwirira u Rwanda hariho nabo twagiye duhura ukabona imodoka baragenza gahoro bagasoba amagambo yari yanditse kuri pankarte rero ndibaza ko rwagenze neza cyane ikindi twinjiye hano muri sale dutangiza umugoroba wo kwibuka nawo waranzwe na nibiganiro bitandukanye birimo ubuhamya ngira ngo hari bwa
wakoze benshi ku mutima uvandimwe Jean Claude Gakimbiri wari umaze imyaka 30 abifite ku mutima genocide yabaye afite imyaka 5 n'igice ariko hari byinshi yibukaga ndetse biragaragara yuko yabaye nk'ubuhoka nubwo hari abandi byasubije inyuma hari abashyitsi twari dufite abaturutse mu Bubiligi bagiye barokoka mu buryo navuga yuko ari uburyo ubwo ku munota wa nyuma cyane cyane hari uwitwa Claudine warokokeye I Nyanza hafiriye ibihumbi byinshi by'abatutsi wari wuzuye imihoro ahantu hose mu mutwe ku mubiri Jean Claude yatanze ubuhamya noneho undi asubira muri bya bihe bya cyagiye nyine barimo bamutema ariko ubu turizera yuko ameze neza barimo arakurikiranwa habayeho ibindi biganiro habayeho pano baganira ku byerekeranye nihakana ndetse n'abapfobya ndetse n'ubyerekeye ese twe ni dusaza babyita transmission de la mémoire mu gifaransa mbese ni nko kuvuga ngo twebwe ko turimo gusaza abasore dusize n'inkumi ese bazabikomeza cyari ikiganiro cyiza cyane rero ndetse habaho n'indirimbo twahawe n'umuvandimwe Mireye waturutse I Kigali indirimbo nziza zagiye zikora abantu ku mutima hanyuma n'amagambo yandi atandukanye yagiye atuma twibuka kuko ko kandi agaragaza ko nubwo twanyuze mu bihe bikomeye ndetse n'ibikomere bikaba bikijojoba ariko turi abantu batazigera baheranwa n'amateka Bwana Jide rero nkubajije mbere yuko tugana ku musozo mu ijambo ryavuzwe n'uhagarariye na ambasaderi n'uhagarariye u Rwanda muri bino bihugu by'amajyaruguru y'Iburayi muri Scandinavia yavuze yaduhaye umukoro atubwira ko tugomba gukomeza kwiyubaka tugakomera kandi tukaremamo icyizere abana bacu kugira ngo ejo habo heza habe heza ariko anatubwira ko tugomba gukangurira abana bacu ibi bikorwa dukora tukabibabwira tukabibasobanurira wowe nk'umubyeyi ni iki wabonye ugiye gutahana uvuga utunga ugiye gukora nkurikije nk'ijambo ambasada yavuze ya nibyo turimo turarera mu mahanga ariko abana bacu turera n'abanyarwanda kandi bagomba kumenya amateka y'u Rwanda rero ikintu gikomeye tugomba gukora n'ukwegera urubyiruko rwacu uhereye ku bana bacu tubyara ndetse n'abandi bari hirya noneho tukajya tubigisha amateka y'igihugu cyacu yego reka nshimire rero Bwana Egide Semukanya kandi nkomeza kugukomeza nararikira abakunzi bacu ko umunsi w'ejo tuzakomereza muri ku cicaro cya ONI nababwiye ko hazaba hari abashyitsi batandukanye benshi cyane nizera ko n'abatari baboneka baza kubona kino kiganiro bashoboye kwiyandikisha bakiyandikisha yego Olivier umbabarire nsubire inyuma gato nibyo koko ejo dufite kwibuka muri UN City dufite abashyitsi benshi batandukanye ndetse harimo n'abanyacyubahiro baba diplomate harimo abambasaderi batandukanye nahoze ndeba kuri liste nsanga hariho abambasaderi bamaze kuba kugera kuri 28 hari n'abanyarwanda benshi batandukanye biyandikishije ndetse liste ndibaza ko imaze kugera mu 160 nawe yego rero turizera yuko igikorwa kizagenda neza nkuko ni cyano turangije cy'umugoroba wo kwibuka cyagenze neza yego urumva ko
abantu bari kwiyongera ngiye aho naherukaga naherukaga ari 26 abambasaderi urumva ko bageze kuri 28 ni ibintu byiza cyane tuzakomeza kubibereka hano kuri Rwanda Nordic TV nge mwari muri kumwe nitwa Gatete Olivier nkaba ndi hano kuri Gasaxi ahabereye kwibuka ku nshuro ya 30 nakoze nange ndabashimiye cyane kandi twibuke twiyubaka urakoze bwana Egide.